byabaye ahagana saa 11 za nimugoroba mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango. Humvikanye inkuru itari nziza, ni inkuru y'agahomamunwa y'umugabo wari uri mu kigero cy'imyaka 61 aho bamusanze mu kagozi yiyahuye yimanitse mu giti giteye mu gishanga cyo mu mudugudu wa Cana. Nyakwigendera Mugara Ntagara Siriru wari utuye muri mudugudu wa Cana. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace nabo yabyaye muri uru rugo bavuga ko ngo yaramaze igihe kirenga imyaka 18 arwaye indwara imukomere yo mu nda, aho ngo yaribwaga cyane. Mugara Ntagara ngo yagerageje kwivuza mu mavuro menshi atandukanye, ariko ngo yagera kwa muganga bakabura indwara, kandi we ngo akomeje kugenda aremba umunsi ku munsi kugeza naho ngo yaje kwitabaza abavuzi ba Kinyarwanda, ariko ngo bagerageza kumuvura ariko ngo biza kwanga. Twamenye ejo yuko papa yapfuye hagati ya saa 5 na saa 6. Yaribwaga mu nda umubiri wose, akavuga yuko mu nda hamurya nk'inoze, ubundi akumva arimo haramurya nk'ubushye, ubundi mu wundi mwanya muta akumva ameze nk'arimo kumucukura mu nda, akumva ameze nk'ahari inyondo. Yego. Baramuhumanyije arivuza mu Kinyarwanda biranga, kugeza ajya mu masengesho, bakaba mu masengesho, bamusengeraga n'aha mu rugo uko ashoboye nabwo akajya mu masengesho. Twasanze yimanitse mu mukozi, yari yagiye haramuka abanda nk'uko bisanzwe, ariko ubwo twebwe twagiye mu kazi duhageze twibaza ko yaba yagiye gusenga, hari na bire mu kabandi umuntu yari yaduhingiye, mama manuka agiye kureba uko yahinze, ajya manuka n'undi mwana agiye gucyura ne bari kumwe, bahageze basanga nuko byageze. Umwe mu baturage waganiraga na BTN TV avuga ko ngubwo yaraherutse gusura nyakwigendera ngo yamubwiye yuko umubiri umaze kumurembya, yewe ngo agiye kuzafata umwanzuro nk'uyu gayitse maze ngo akazi yahura. Ariko ngiye ngumperuka gose yabinganirije akubwira ngo ati nzafata umwanzuro, nimbona byanze ngenza afata umwanzuro basanga nishyizeho umugozi. Ubu abana bajyaga bajya nko kuko turimo hafi na hafi bakaza nyine bakaza bakamwitaho, ubundi akavuga ati ese muzagura mwicara aha ngaha wa mugani kandi mukeneye kurya, nanjye nkeneye yenda kuba arwo nakira ntabizi. Nuko ariko ubwo ngeze mu naryivuze ko yabigenze gutyo mpita avuga nti yabimbwiye. Bamwe mu bo babanaga mu rugo rwe abana be yabyaye bavuga ko ngo papa wabo yari amaze igihe kirekire arwaye cyane, aho ngo ibintu byamuryaga akarara yishima, ubundi ngo byagira mu masaha n'injara akamoka, kugeza aho ngo yabwiraga abana be yuko ngo amaze kurambirwa ubu buzima abayeho. Bavuga ko nubwo papa wabo yiyahuye nta kindi cyabimuteye ari umubiri wari umaze kumuzahaza, maze ngo bituma afata umwanzuro nk'uyu wo kwiyambura ubuzima aza kwiyahura. Ibyo bavuga ko atabikoranye ubushake bwe ku giti cye, ahubwo ngo byatewe n'abamuhumanyije maze ngo bakamuroga. Ahubwo ngiye navuze nti Imana yagiye imwongerera bwaki ko igihe yafatiwe yabari ubupfa barapfuye. Urumva ko yihaye umwanzuro avuga ati niyo nguma kubabarira ntazanakira. Ku munsi w'ejo, umunsi w'ejo wo kwa kabiri yari atuba tubyuka koko ntiyaryamaga, yararagazerera inzu yose akajya hanze, noneho kubera ko byari bimaze kumurenga agataka cyane, abaturage babyumvaga n'uburi mu manda akabyumva, rimwe na rimwe akamanuka akajya ahantu mu kabande akaba ariho ahagarara, tukamusanga tugasanga n'ubundi arimo arataka kwa kundi, ariko nyine akongera akazamuka, rimwe na rimwe yajyagayo nko mu masaha ya mu gitondo, ubundi akajyayo tuvuye nko mu kazi akadusiza aha, ubwo akaba ari aho ngaho yirirwa. Noneho umunsi wo kwa kabiri yajya akunda kujya mu masengesho, ubwo twagiye mu kazi umuntu tumusize aha ngaho, habaga hari umwana uri hano hafi ye yabasha kuba yateka icyayi cyangwa igikoma akabikora, ariko n'undi ntabwo yabibashaga. Yavuga ati ntiye mushakire icyo kurya tukabikora, ariko n'ubundi sabibashe, uburwayi bugakomeza bukamurya mu nda cyane, akaba yatakaga cyane mbega. Niyo mpamvu yabiteye kuko yatakaga akavuga ati ngize amahirwe nk'uku nguku bimfashe umutima wahera, agakomeza agataka gutyo, ijoro rigahita ibindi rikaza gutyo, ubwo nyine yabifashe ari ukubera ubuzima bwari bumubabasha. Ubundi karitsiye nta muntu wageraga umutekano kuko yabigwaga cyane, nubwo yamwaga ati rwose ati n'ubu ngubu ati bimfashe nda uri ahangaha wahita ugira ubwoba. Ubwo nahise mbese mukakanya nta, ariko abana bahari bahageze kuko ntibajya bajya kure bajya bajya nko kwa itungo wenda wahita agaruka.
Kugeza kuri ubu umurambo wa nyakwigendera ujyanwa mu bitaro bya Kinazi kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma. Kugeza kuri ubu ntacyo ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhango bwigeze bushaka gutangaza byinshi ku by'iyi nkuru. Ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa Nemimana Jean Bosco ariko ntiyatwitaba. Mu butumwa bugufi twamwandikiye yabusomye ariko nabwo ntiyadusubiza. Mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Hashize iminsi humvikana impfu za hato na hato zitunguranye z'abantu bakunze kwiyahura muri aka karere ka Ruhango, ibyo bamwe mu baturage batuye aka karere bakomeje kunenga aba bantu bakomeje kwiyambura ubuzima. Nyakwigendera Cyril w'imyaka 61 we ngo bikekwa ko ngo kwiyahura kwe byaturutse kuba ngo yaramaze imyaka irenga 18 arwaye mu nda yumva babara cyane kugeza aho ngo mu masaha n'injoro yarasigiye amoka. Ibyo bamwe mu baturage bavuga ko ngo kwiyahura k'uyu mugabo byaturutse kuba yanze gukomeza kubabazwa n'uyu mubiri. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni. Aha nini mu mudugudu wa Cana, ndi mu kagari ka Musamo mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara ya Majyepfo. Nyuma yuko Ministeri y'Ubucuruzi n'Inganda ishiriyeho ibiciro by'ibirayi kuri buri bwoko n'igiciro cyacyo, abahinzi bo mu karere ka Nyabihu bavuga ko iki giciro ntacyo cyari kibatwaye ikibazo ngo bagifite ku mbuto z'ibirayi ziri ku giciro gihanitse. Ibirayi nta kibazo birahari na kiraga giciro leta yashyizeho. Ntago kibogamiye umuhinzi. Twe turi kureba ku ruhande rwo. Kuko hari n'umuhashi. Hari n'umuhashi. Tuvuze ngo gipande. Hari abahashi benshi baba mu midugudu badahinga. Hari n'aba mu miji nabo bakorera amafaranga badahinga. Twifuje ko kumuhinzi w'ibirayi ku masambu yahabwa nk'igihumbi ku isoko. Wasanga na wa wundi mukozi wa leta cyangwa undi mukozi ukorera undi muturage wasanga biguyemo nawe ntabiryeho. Ariko bira leta yajanishije bigendeye hariya hari umuhashi hari n'umuhinzi babahuriye mu rugero rumwe ntobahomba. Waruvuze ko ngo gice 338 ibihave bikagaguma ntibigabanyuke cyangwa ngo bizamuke ntacu uko biri ku muhinzi. Ariko nanone imbuto y'ibirayi nayo bakayimanura bakayitwohereza natwe tukaje turayibona ku mafaranga makeya. Bemeza ko kuba leta yaragabanyije umusoro ku ifumbire babyishimiye, ariko ikibazo bagifite ni cy'imbuto y'ibirayi igihenze. Barasaba ko ibiciro by'imbuto byagabanuka ku batubuzi kuko ibi bishobotse igiciro cy'ibirayi cyagabanuka no ku muguzi. Imbuto y'ibirayi irahenze. Imbuto y'ibirayi ikiro ni igihumbi. Uko bihenze kurushije ku muhinzi ku mbuto. Gute ikiro cy'ibirayi cy'imbuto gihenze cyane. Ikibazo nunganiye mugenzi wanjye yego ku mbuto ijanye n'ubuhinzi buja mu butaka ku fumbire twarashimye. Leta yaregabanije kandi n'abayicuruzi n'inyongeramusaruro ntago batwiba. Ariko noneho ku matuburiro y'imbuto ageza ku baturage imbuto iracyahenze. Kubo haninaha duhinga benda gikungu tugahinga na kirundo abarizo mbuto tuba dufatiyeho kuko nizo baba bakunze. Ariko ugasanga kuyigurisha ku isoko kuri kiriya giciro bashyizeho yeze nta kibazo twaba dufite kuri kiriya giciro leta yashyizeho. Yego. Ariko noneho hari igihe uhinga mu butaka byawe ndi wasohoyemo ntibiboneke kuzajya kugura ya mbuto ngo ngire usubize mu butaka ukayibura kubera igite ku matuburiro yayo ihenze. Badusabiye rero bari abatubura kabano batubura amabuto leta SPF kigeze. Batubura amabuto mbese ko nje ntombizi ni byongereza kandi n'izindi. Bavuze bati ku giciro cyite cy'umuturage twagishize ku giciro kiniki. Noneho ko nuko umuturage katumushyiriho wenda kuri 600 cyangwa 500 nawe hariho imbuto aje arayifatira. Wasanga dufashe kwirambuto kuri kiriya giciro natwe tukaza kuyishyira ku isoko iraje i Kigali nko mu Nzovu n'ahandi cya mu ntara. Wasanga n'uwo muturage wo mu ntara nawe ufashe ku birayi bidahenze
twese tugasangira ubuzima bwiza. Ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi ivuga kuri iki kibazo, bavuga ko ku bufatanye na Ministeri y'ubucuruzi n'inganda, mbere yuko bashyiraho ibiciro by'ibirayi ku isoko, babanje kubibara kugira ngo umuhinzi adahura n'igihombo. Uyu ni Kwibuka Eugene, umuvugizi wa Ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi. Imibare iba yakozwe hakareba ayo bashora, bakareba ibyo bagura n'uko bigura, igiciro kijya kwandikwa kigasohoka mu itangazo rya Ministeri y'ubucuruzi n'inganda, byabazwe byose kandi abantu bari kumwe, ari Minagri, ari Minicom, ari abahinzi b'ibirayi, ari abacuruzi, abagiye bahagarariye izo nzego bose babahari. Ubwo rero nta bavuga ko ahomba, keretse wenda ashaka inyungu wenda irenze yabona, ariko ntabwo abantu bahomba. Mu gihe hirya no hino mu gihugu ikiro cy'ibirayi cyari kigeze ku mafaranga ari hagati ya 55 n'amafaranga 600, ubu bitewe n'imisoro yagabanyijwe ku ifumbire n'ibindi bikoreshwa mu buhinzi bw'ibirayi, ikiro cy'ibirayi kuri ubu cyaragabanutse kigera ku mafaranga ari hagati ya 350 na 460. Gusa abahinzi bavuga ko bakibangamiwe n'imbuto, kuko kuri ubu ikiro cy'imbuto kigeze ku mafaranga 1000, bo bakaba bavuga yuko kigabanutse, ibyaba byiza byibuze nabo bakunguka. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Nyabihu, mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.